gare Kimironko ndi umusazi nkajya ngira gutya nkazunguza urutwe nabona abantu bagiye kurangara nkahita nicecekera ndagenda ngeze ku kinamba numva ngiye guseka mushikabona ikintu baravuga nese ni pampegis ni ranje yiranjitse bimeze bite nanje mbona barokore barafashijwe aba nabavandimwe shaho bafashwa kubi mba ndafashijwe ndawudunze mba nkudunze cyane ya baba we sanga bawutunze cyane bya hatari sanga bawudunze cyane Jakugaragaza uruhande wasabayemo ngiyeshura n'uruhande zagutabariramo ibereka wasabaye ikabayisha zagutabarira ibereka wambaye ubusa ikabayisha izakwambikira ibereka wasabye kandi yabango yawe urengana gahungabanywa n'inkubi y'umuyaga gasinda utanywaye vino ntuhumurizwe amabuye yawe nzayateraho amabara meza imfatiro zawe nzazishingisha safiro abarendera Imana musamure haleluya nkwereke vugira ngo hari abadayimoni Imana igiye gushimangira mu kiganza ariko ntuzana ibintu byo gukina hano ntabwo usetse utabona w'imahoro neza urababaje mu kiganza ngo Imana dopesta ibishimangire hari ibintu tugiye kugira gute gushimangira ngo ako kanya iramuganga ikintu ufite n'iki bifata ikintu bita inyundo haleluya imambo nizi ndirimbo turirimba urunurumambi Imana ishimangiza abadayimoni ntibazongere kuharenga urunurumambi Imana ishimangiza ikaguha amahoro mu mutima ukagenda uvuga ngo kurubunja ngi bahoro mu muti nyahawe na Yesu mukiza wanje atemba nk'uruzi abisi ntibaya icampa nkasa nguyahawe na gira gutya zamura amaboko nta bintu byo topefa zamura haleluya roho nzima umubiri muzima icyo ushaka kuba cyo ugitegura mbere yo kukigeraho abakuru bo bati icyo utinzemo usa nacyo reka nkurarikire gukurikira ijambo ry'Imana rikiza kandi ribohora hamwe n'abakozi b'Imana batandukanye kuri chaîne ya Nyiramwiza Official. Umutwe w'ijambo uravuze ngo Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini 21 Yayeli muka Heberi yenda urumambo rw'ihema n'inyundo azayomboka amukubita urumambo muri Nyiramivumbi rutunguka hasi kuko yari mwiroro ryinshi arushe cyane nuko araca ariko Baraki yari agikurikiranye Sisera Yayeli arasohoka aramusanganira aramubwira ati ngwino nkwereke uwo ushaka binjirana iwe asanga Sisera agaramye yapfuye urumambo rucimuraramyemo uwo munsi Uwiteka cogoza Yabini umwami w'i Kanani imbere y'Abisirayeli nuko Abisirayeli bariyegeranya bagira amaboko banesha Yabini umwami w'i Kanani kugeza ubwo bamurimburiye rwose. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dusome ibyahishuwe ibice 11 umurongo waho wa 5 wa 6. Haravuze ngo kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi umuriro uva mu kanwa ukotsa abanzi babo, kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi uko niko akwiye kwicwa.
bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo, kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago uko bashatse. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo niba ufite ubushake, Imana ifite ubushobozi. Niryo nkuzaniye hari. Niba ufite ubushake, Imana ifite ubushobozi. Amen. Niba ufite ubushake, Imana ifite ubushobozi. Imana ibaha umugisha. Turashimira abahanuzi b'Imana banyuze hano kuri aka gatute. Imana ibaha umugisha. Uyu murimo mukora urakomeye, Imana izabagororere. Ntizibagirwe imitima y'ubwoko bw'Imana mwahembuye. Imana ibaha umugisha. Amen. Bibiliya iratubwiye ngo uwo munsi Uwiteka acogoza Yabini umwami w'i Kanani imbere y'Abisiraheli. Nuko Abisiraheli bariyegeranya bagira amaboko, banesha Yabini umwami w'i Kanani kugeza ubwo bamurimburiye rwose. Ehudi amaze gupfa, uyu yari umwami w'Abisiraheli. Abisiraheli bakora ibyangwa n'amaso y'Imana, bituma Imana basengaga ibatera umugongo. Abisiraheli bakora ibizira, ibintu batigeze batinyuka gukorera hera barabikora. Imana irababara kugeza ubwo yahagurukije amahanga, ifata umugabo witwa Yabini watwaraga Yasori. Umugabo w'ingabo ze yari Sisera, yari atuye Harosheti y'abanyamahanga. Acura intwaro 900 za kurwanya Abisiraheli. Amara imyaka 20 agirira nabi cyane Abisiraheli. Ubu bwako buragenda burababara kugeza ubwo bajyaga barya ibiryo by'agahimano, imitima yabo yuzuye agahinda. Ariko muri uyu mubabaro Bibiliya tubwira ngo icyo gihe umucamanza w'Abisiraheli yari Debora. Debora ni izina risobanura uruyuki. Umuhanuzikazi Mukarabidoti yari atuye munsi y'igiti cy'umukindo wa Debora hagati y'Irama n'i Beteli mu gihugu cy'imisozi miremire cya Efurayimu. Ni Abisiraheli bose bajyaga baza bagahura n'umuhanuzi akababwira icyo Imana igambiriye. Usibye abayifatije nka radiyo ya sonotike, kuva kera kose Imana igira gute? Iravuga. Vugira ngo amen. Bibiliya tubwira iki? Iratubwira ngo icyo gihe Imana ibona ko Abisiraheli barengana bababaye. Abisiraheli ngo nabo baragenda barakanguka, basanga uyu mubabaro w'ibyaha ari bafite intego yo kuzawivanamo, ngo bagira umwete wo gushaka Imana, ngo bagaruka kuyo bigeze basenga bakayibona ibaha amahoro. Bagaruka ku Mana yabo yari yarabarenganuye igihe babaga bari mu karengane. Ngiyi Imana barayibuka, barangwa ntabwo twakora ikosa byo kwibagirwa iyo twasenze. Nubwo turi mu byaha, reka tugaruke. Imana yacize imanza zitabera, irareba umutima umenetse. Bibiliya banga Imana yabo ngo barayitakira mu itaka ry'ubu bwako. Imana yumva gutaka kwabo. Mvugira ngo amen. Ndafashijwe, ndapfuye, ndarangije. Ngo Imana yumva gutaka k'ubu bwoko,
ngo yitegereze mu Bayisiraheli ngo ibane ubu bwato bahinze umushyitsi ngo bafashe ingamba zo kureka ibigirwamana bari barayobotse ngo bafashe imyanzuro yo kugaruka ku isoko mugira ngo amen. Mu kiganza ngo Imana yacu irabireba, mu kiganza ngo uhanure nta mubwira ngo Imana yacu irabireba. Bibiliya tuvuga ngo Imana yawe ngo ikibireba ngo ishaka uburyo yagaruka kuri ubu bwoko kuko ubu bwako ngo nayo yarabukundaga. Baranga icyo gihe umucamanza w'Abisiraheli rero yari Debora ngo Imana ngo yitegereza mu Bisiraheli ngo ibonamo uyu mugabo witwaye Baraki mwene Abinowamu w'i Kadeshi Nafutali ngo isanga yabaye umunyabwoba kubera icyaha cyari cyarakuze mu Bisiraheli. Mu mateka y'Imana ntabwo ikora n'abanyabwoba. Imana iguhamagara uri umuswa ariko ikunyuza ahantu hatuma wemerwa. Imana ikoresha abahanga kugira ngo amen. Ngo irebe aba bagabo ngo ibona babaye abanyabwoba ngo Imana yitegereza mu bagore ngo ibangukamo umugore witwa Debora. Uyu mugore Debora ngo Imana imurebye ibona araruta abagabo bambaye amapantaro ba mu Bisiraheli. Imana imwitegereze ngo isanga uyu mugore yajya ku rugamba kandi yari umusivire ariko ngo yari yarubashye Imana ngo asenga atitangira itama ngo bituma Imana yongera kurengera ubu bwoko kugira ngo amen. Ngo uyu mugore Imana iramureba ibwira Debora izina risobanura uyuki. Iramuga ngo yawe Debora jyanda ubwire Baraki mwene Abinowamu w'i Kadeshi Nafutali umubwira ngo ndi Uwiteka, umubwira ngo ndi Imana ikujyeye imbere, nzakuraho Yabini, nzakuraho Sisera, jya ku rugamba nzabana nawe. Ngo Debora bijyana ari nta bwoba vugira ngo amen. Ngo ageze kuri uyu mugabo Baraki aramubwira ngo umva ukuntu Imana yantumye yambwiye ngo ninkubwire ngo genda uyobore ubwoko bw'Abisiraheli ubujyane ku rugamba Imana izagutsindishiriza. Ngo ubwoba buva mu birenge bugera mu mutwe kugira ngo amen. Mu mateka y'Imana ntigikorana n'iki n'abanyabwoba. Ngo Imana irebe ngo ibona imitima yiwe ngo umutima we ngo uhinze ubwoba. Ngo Debora ngo uyu mugabo Baraki aramubwira ngo nuza tukajyana nzajyana nawe ariko nutaza ntaho nzajya. Ngo uyu mugore aramubwira ngo nkurahiye ukuri tuzajyana ariko Uwiteka agiye gutanga Sisera akaneshwa n'umugore nta mapeta yo ku rugamba uzigera ubona, ayo yose nijye uzayegukana kugira ngo amen. Ngo uyu mugore Debora Bibiliya itubwira amagambo akomeye ngo abwira Baraki aravuga ngo tuzajyana, ntabwo ndabana umugore cyangwa se umugabo ukomanga umugore we ngo mperekeza mu bwiherero. Uyu mugabo uramutse umufite twamutengera imbere y'abantu naho yabangana na Budunyuri, ntabwo ashobora kwiteza umugore, aremera akitwaza ibibuye bibiri kavuga nimubona ndamumena kugira ngo amen. Ariko umugore uwo ari we wese nawe yaba afite akagabo kanganurwa iyo abikeneye kandi ubwiherero buri inyuma iri usibye ubuhaje bw'abasirimu buba mu nzu. Aravuga ni sheri naho yaba ari imeze gutaramukangura kandi kikwereka ko afite icyizere umugabo we afata agasuma akabareka kubita mu gituza akavuga ni icyo duhura na cyarakimena. Niba ufite ubushake Imana ifite iki. Kandi uyu mugabo birashoboka ko yaba agikera hanze akimubona akiruka, icyakora yamutabariza
ashobora guhamagara cyangwa akavuza induru, ariko nta bundi butabazi. Ariko umugore wizaye umugabo we aramubwira ngo tujyane. Nguyu ni wa mugabo wa mbere watinyutse abwira umugore ati nuza tukajyana ku rugamba nzagenda. Nguyu mugore amubwira nti nta cyubahiro uzabona kuko Imana igiye gutanga Sisera akaneshwa n'umugore wubashye iki Imana. Bafata urugendo ngo bayobowe n'uyu mugore ndetse na Baraki bajya ahantu bita Itabora. Bageze Itabora bashinga ibirindiro, ariko ibi birindiro ngo byarimo Mwuka Wera. Aha niho bagishirizaga inama Imana ngo batakira Imana yabo. Ubwo basengaga Imana iruruka iravuga. Mvugira ngo amen. Mu ikiganza ngo Imana ivuge. Imana igira gute? Iravuga. Irababwira ngo bwako bwanjye, kubera ko mwagize umwete wakugaruka ku isoko mukongera kugirana ubusabane nanjye, nduwite. Mvugira ngo amen. Ngo Imana iravuga, irababwira ngo aha muri ntabwo muzahatinda, narabababariye. Noneho urugamba mwarwanaga simwe mukirurwanye ndwibereyemo. Mvugira ngo amen. Mu ikiganza umubwira ngo Imana irwiberemo, irwiberemo. Rugamba Imana irwana rusozwa vuba. Yesuwa yigeze arwana intambara nyinshi, baza kugera ahantu kuri Ayi baratsindwa. Batsinzwe, uyu mugabo Yesuwa ngajya gusobanuza Imana. Imana imubwira ko witwa Kani wakoze ku byashinganywe ari wabakuriye akaga, ngo asubiyeyo bamaze kwica Kani, asubiyeyo Yesuwa. Bibiliya itubwira amagambo akomeye ngo Yesuwa arahatsinda. Ngo Abagibiyoni bahita baperereza basanga uyu mugabo witwa Yesuwa nabagera amazabamara. Bari bazi imbaraga ziba muri Yesuwa, bahita bambara udutambaro, bahita bafata ibitenge, baravuga ntabayumbe b'abapene bashobowe n'ibi. Mvugira ngo amen. Ngo bahita bitoza guhanura, abandi ngo bitoza indirimbo zo mu bitabo. Amategeko n'amabwiriza y'Abisiraheli bari baramaze kuyamenya ko Imana yabo ikomeye kandi barwanirira. Ngo Abagibiyoni ngo baza rutaruto, baza biyoberanyije, kuko Yesuwa atakundaga gusenga, yarwanishaga inkota cyangwa se ubutware. Bibiliya itubwira amagambo akomeye ngo baza bafite amatandiko ku ndogobe bicayeho. Bageze imbere ya Yesuwa, Yesuwa barebera mu buryo bw'umubiri, arebera ku bimenyetso bigaragara, ngabona nabo mu bacu. Ngo ahita barembutse arabaza ngo muraturuka hehe? Ngo mu kwisobanura baramutsinda, bamukubise ikimutwe, baramuganda turaturuka mu gihugu cya kure, twumvise amateka y'Imana yanyu, dusanga ariyo yakatubereye iki Imana. None twemerere udusinyire hano yuko utazatugirira nabi. Yesuwa ngagisha inama abasaza bo mu Bisiraheli, ariko ngo aba bari ingwingiri. Aba basaza nubwo bari bamaze igihe mu itorero, ntabwo bari bafite amaso y'umwuka. Baramubwira ngo iyo turebye indirimbo zo mu gitabo dusanga baririmba ngo genda umukristo. None bacire ntacyo bitwaye. Ngo Yesuwa arabacira. Yesuwa akibakira mu minsi mike amenya ko yinjiriwe n'iki n'Abagibiyoni. Ngo arababara cyane, ngo ahinda umushyitsi, ngo afata n'umwanzuro arabavuma. Umuvumo wa Yesuwa ufata ubu bwoko, aravuga ngo mwebwe kuko mwambeshye muzaba abayede cyangwa se abasenyi n'abavomyi bo mu Bisiraheli. Kuva uwo munsi tuba tubonye abayede, tuba tubonye abakarani. Ntabwo Imana yakora ikosa jya kuba Befa Edomu, jya kutazana bamwe mu bakarane mo hano, kuko irabizi ko mushumba atazabivamo kwirirwa byose abibasha.
amen. Ngo Amosi Yesu akibavuma ngo abami batanu abahiva abayabusi abamoni n'abamowabu batera ubwako bw'Abisirayeli, batera ubwako bw'Abagibeyoni. Yesu wayisanga arimo arwana intambara atari yiteguye, ariko kuko Imana ye yamubaga bugufi asenga ari mu ijwi rirenga, aravuga ngo ndabona ibi bintu bikomeye. Ngo aho hantu yarwaniraga ngo yitegereza izuba yitegereza ukwezi, aravuga ngo zuba hagara kuri Eleyoni, nawe kwezi hagara kuri Gibeyoni. Ngo uwo mwanya deregite ijuru rirabyumva rihagarika izuba n'iki n'ukwezi. Ngo ako kanya hahita haba operasiyo ikomeye mu ijuru. Ijuru rirabigenzura risanga ryaremye amezi 12. Yesu wanarwana urugamba ruzatinda. Ngo Imana itegura inama yohereza Enestasi ingabo zayo, isanga ntabwo urugamba ruri burwane n'imbunda, ngo isanga niyohereza umusada wihuse mu ikiganwa. Ngo Imana igutabare by'umwihariko, Imana igutabare by'iki by'umwihariko, nitagutabara by'umwihariko uravunika. Ngo isanga ubu bwako bugira ngo amen. Ngo itaburwanire byihuse urugamba rwaba rurerure. Ngo itegura imvura y'impangukano. Iyo mvura ngo Imana yiha amategeko n'amabwiriza. Ahantu yagwaga niho Yesuwa yarwaniraga, imanura imitaka iyihereza ubwoko bwayo mu ikiganza ngo akira umutaka w'Imana. Bafata imitaka, Imana yemerera imvura iragwa. Iyi mvura imanuka mu rubura, uru rubura ngo rukagwa mu mpanga z'ingabo z'ababisha ba Isiraheli. Ngo Imana yica ingabo nyinshi ziruta izo Yesu wayishe. Ngo ako kanya Yesu wabona gutabaruka iki amahoro. Intambara urwana wikuvuna yiharira Imana irayisoza. Amen. Daje kupa kupi. Sawa. Yesuwa atabaruka amahoro. Narindi hano aho bari bageze Abisirayeli daboro. Itabora bahageze yabagiriye inama, irababwira ngo hano ntabwo ariho muzaguma, muzajya ku kagezi bita Kishoni. Aka kagezi byari bisobanuye akakiza. Aka kagezi nimukageraho mwe muzagashingaho ibirindiro. Nirengarenga nashireho abarozi, nirengarenga nashireho abapfumu, nirengarenga nashireho abanyamagambo. Bantu bashobora kukuvuga Imana ikaceceka, bantu bakakurwanya ikabihorera. Hari ikosa rimwe bakora bigatuma yihagurukira mu ikiganza ubwangu ikosa bakoze basize batakurangije mu mwuka. Ayuwe data, niba ufite ubushake Imana ifite iki? Bibiliya iratubwira ngo kano kagezi Kishoni Abisirayeli bakagezaho ngo yahise ibaha intwaro z'umwuka. Babasangaga isengesho bakaryohereza mu ngabo za Sisera ngo zikaba imirambo batarashe. Mvugira ngo ambera ngo ingabo za Sisera zitangira gupfa umugenda. Sisera ngo ingabo ze ziza gukebuka zisanga zirimo zirapfa zirengana. Zibangwa buriya bwako turwana ni bwako ki? Uriya asa n'ubabwira umwe muri bo arabangwa n'abanyamugisha bariya ntabwo bavumeka, umugisha n'Imana. Haleluya. Arabangwa mbese navumane abantu Imana itavumye, mbese narwanane n'abo Imana itarwanya. Samura haleluya. Nguwo mwanya ngingabo zazigira inama zigenda zidasezeye komanda wazo. Ngo Sisera yateguye intwaro, yarari mu magare n'amafarashi. Ngo yitegereza Abisirayeli
abona ngo bashinze ibirindiro ku kagezi. Mvugira ngo amen. Ahantu hari umuhanuzi, ahantu hari Imana, ngo asanga niho bashikamye kuri aka kagezi. Ndayumva niye kuri aka kagezi kitwa Maviyoroshi, kitwa gutakamba, ngo aho niho bari bari. Ngo uwo mwanya Imana itabara Deregitema, ngo Sisera yigira inama yo kubuka mu magare ye, ngo atangira kugenza ibirenge, yibwira ko ubu bwoko buzapfa nk'uko Abisiraheli yashakaga ko bapfa. Ngo ako kanya Abisiraheli, ngo Sisera acyabutse ngo abone ingabo zamurindaga zirutse, ngo nawe arakwetura. Biravuga ngo bazadutera banyuze mu nzira imwe izabatatanya, banyuze muri zirindwi. Yaravuga ngo kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba kubahwa, narangiza nkagukunda, nicyo kizatuma ntanga ingabo ndetse nyinshi zigapfa ku bwawe, n'amahanga menshi kayatangira ubugingo bwawe. Ariko ngo nubwo waretswe ukangwa, yaba hari ukikunyuramo, njyawe Uwiteka nzakurutisha ahandi, nzaguha ubwiza buraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi. Ariko ngo uwo musumari bashimangira ahantu hakomeye uzakuka, ndetse n'umutwaro bagisheho uzatemagura urwugwe. Vugira ngo amen. Haleluya. Ngo Abisirayeli ngo bahita bika, babonye yirutse, iramanukira babwira ngo ninjye wavuze. Mvugira ngo amen. Mu ikiganza ubwa ngo ubwo ariyo yavuze ntacyo uzaba, ubwo ariyo yavuze ntabwo uzagira gute. Hanyuma igihe cyose umuhanuzi akuri imbere, ubuhanuzi ahanuye bugira umumaro iyo umwumviye. Mu ikiganza ngo ntacyo uzaba. Ako kanya ngo Abisirayeli abaga ngo bana banje, narinzi ko nzarurwana. Iravuga ngo nta ntwaro n'imwe bacuriye kubarwanya mwebwe izagira ikigira gute ibatwara. Ngo Abisirayeli birababwira ngo mwebwe hari izindi nazigamye mutarimu. Imana ntiyakora ikosa jya kugaragaza uruhande wasabayemo, ngishura n'uruhande zagutabariramo. Ibereka wasabaye ikabayisha zagutabarira, ibereka wambaye ubusa ikabayisha izakwambikira, ibereka wasabye ikabayisha izakuguriraho igisebo. Zamura haleluya. God is the open stars. Ja yakora ikosa. Mu kiganza ngo ubw'iki gufitemo inyungu ntacyo uzaba, ubw'iki gufitemo inyungu. Amen. Irababwira ngo mwebwe hari izindi nahishe ku ruhande. Bizingaba Imana yari yarahishe, ngo yari yaragiye ifata umugore witwa Yayeli. Vugira ngo amen. Ab'inshuti na Sisera akiri ibwami. Sisera agira nabo ubu bwoko, Imana iza gusanga wa mugore imuhishurira ko yarenganije ubwoko bw'Imana. Kuva uwo munsi bacuma umubano atagize icyo amubwira. Ngo Sisera ahunze ahungira kwa wa mugore. Uyu mugore yari akimureba asanga uyu nguyu agiye guhagarikana umukomando, abona narwanishe abako aramutsinda, ngo yigira inama yo kumurembuza. Hari ibintu tugiye kurembuza tutatinyuka kurembuza turi muri karitsiye, tubiramburiza imbere y'Imana. Aho Imana yatabariye abagore, aho yatabariye abagabo, aho yatabariye abakobwa, aho yatabariye imfubyi n'abapfakazi, tubwira ngo ngwino uraba niho turi. Sabwo mbyumva popesi edeho ngo aramurembuza. Ngo uyu mugabo ngakimurembutsa, ngo Imana imuteze icyaka ashaka amazi yo kunywa. Ngo uyu mugore ahita yibuka, ngo aramubwira ngo wampa amazi yo kunywa. Ngo yibuka ko amazi ari ubuzima Yesu yakoresheje ibitangaza bitabarika. Ahita avuga ngo reka mfate icyansi cy'amata. Ngo agenda avuga ngo mu ijuru imbere y'Imana,
mfite umuntu mvugira n'umukuru w'abatambyi ngo yenda kumugera iruhande ahita avuga ngo ntabwo nkwiye kujya niganyira, jya nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho. ngo uwo mwanya muhereza icyasi cy'amata, Sisera yayanywa, undi akavuga nti n'ubundi yanywe niyo yanyuma. Kugira ngo ame hari amagambo bagiye kukuvuga ariko aba yanyuma, hari igisebo bagiye kugusebya ariko kibi cyanyuma. Ntabwo numva wede pestide opera, ntabwo nzi impamvu uri kudefanda abadayimoni. Shwanya ukutara hano yankesha ati kibyimbe kimeneka. Ntabwo byumva ariko si Imana itakora. Ntukadefanda abadayimoni wageze ahera h'Imana. Haleluya. Mbarayanywa agotomera yibagiwe abo yarenganije, ngo Imana yamanurira mu cyitwa ibitotsi bimubera feneriga, ngo ashaka gusinzira. Wa mugore amwereka aho asinzirira, amworosa uburingiti. Sisera aragona, agona yaragiriye n'Abisiraheli, kandi Dofestayi Imana yari yiteguye kurenganura uwarenganye. Yaravuga ngo wowe nahamagaye nkagukura mu mpera z'isi na mu mfuruka zayo, haba ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, nzajya ngutabara, nzajya nguramisa kuboko kwanjye kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Yaravuga ngo yewe urengana gahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, gasinda utanyweye vino, ntuhumurizwe. Amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro. Abarembera Imana musamure haleluya. Haleluya. Ngo aragona, Imana iramanuka ivugana na wa mugore. Yesu ufite iki? Mfite ihema Mana. Ku ihema rifatishije iki? N'urumambo. Tugenda ushingurizeho urumambo nkwereke. Vugira ngo hari abadayimoni Imana igiye gushimangira mu kiganza, ariko ntuzane ibintu byo gukina hano, ntabwo usetse. Utabona w'imahoro neza urababaje. Mu kiganza ngo Imana Dofestayi ibishimangire. Hari ibintu tugiye kugira gute gushimangira. Ngo ako kanya iramuga ngo ikintu ufite n'iki? Tifata ikintu bita inyundo. Haleluya. Imambo ni izi ndirimbo turirimba, uru ni urumambo Imana ishimangiza. Abadayimoni ntibazongere kuharenga. Uru ni urumambo Imana ishimangiza, ikaguha amahoro yo mu mutima, ukagenda uvuga ngo kuri ubu njye mahoro mu mutima nyahawe na Yesu mukiza wanje, atemba nk'uruzi abisi ntibaya icyampa nkasa ngo yahawe na. Gira gutya, zamura amaboko, nta bintu byo topefa. Zamura haleluya eshatu. Imana iguha amahoro, ntarangurwa muri mangazini. Rimwe dopesi. Playa eda zani oprida stikota panda edramestide. Ndakumva Yesu prirevone ota mbanya dopiri wiri, mbanya mukora bambi uzengurukira iteraniro. Perevorestas mukora bambi usobanura iki? Imana yibuka amasezerano yavuganye n'Abisiraheli. Mu kiganwa ngo Imana iributse, Imana iributse, Imana iributse, Imana iributse. Ako kanya iramuga ngo wafashe urumambo, ntinarufashe, difata n'inyundo. Ariryo jambo ry'Imana. Mu kiganwa ngo Imana iguha inyundo. Ndashoje, Imana iguha iki? Iramuga ngo iri ni inyundo, genda ufate urumambo nguhaye, fate n'inyundo, shinge muri Nyiramivumba. Sisera wakubabaje agomba gupfa.
Sisera wakumwaje agomba gupfa. Sisera wakubangamiye arapfa. Sisera w'ideni arapfa. Sisera w'inyatsi arapfa. Abari maso nimuzamure haleluya. Zabo brade ota arapfa. Agira gute? Afata impamba, afata n'inyundo ngo atangira yomboka kugira ngo amen. Aravuga ngo urwana intambara nziza. Kristo we niwe mbaraga zawe. Fata ubugingo aguhaye bwabwesha ibyishimo. Aravuga ngo usiganirwa aho Yesu ari yicaye agutegereje. Niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurusha. Aravuga ngo wabujijwe kwiganyira. Aravuga ngo wizere gusa ubuntu bwe uzabona urukundo rwe kandi rwo rukubesha. Abarubona urukundo adukunze muzamure haleluya. Aravuga ngo ntutinye we gucogora tahinduka aragukunda. Yesu ni byose umufite ntacyo wabasha gukena. Ngo amugeze hejuru ngo asanga undi ari muri izi mu ikiganza ngo Sisera yarakuroze ariko aragona. Sisera yarakubuze ariko agira gute? Aragona. Hari abantu bibagiwe ibyo bakoze, bibagiwe ibyo bagukoreye, nyamara Imana iracyabizirikana. Imana ibabarira baje. Imana yavuze ngo iki? Yaravuze ngo izaca imanza zirengera abanyamibabaro bo mu bantu, izakiza abana b'abakene. Ibwira umugabo witwa Dofesitayi Dawidi namwanga kuko wankunze akaramata nicyo nzagira gute? Nzagukiriza, nzagushyira hejuru kuko wanagisira ryanjye uzanyambasa. Nzajya mpita nitaba. Hari abantu yarutse kwitaba, hari abantu yarutse kwitaba. Ngo muzamure haleluya. Arabiherutse kwitaba. Wayibonye inyundo ati tegera mwegere nk'umutinya vugira ngo amen. Ugitope yagukubise yebegetseho bagira ngo ntizacingura. Umunsi umwe ndaje ndisoze ba hanuze. Umunsi umwe nigeze sonza inzara y'igikato vugira ngo amen. Inzara y'igikato ndaje nkavuge nica ndasonza ngera ku rwego aho ngeze hose ndwari hahamuka ry'ibiryo kuko warangaburiraga. Afata umuceri nkawutsindagira mu mufuka mu ikiganza ngo atashize mu ishashi cyangwa envelope awushiremo aho. Imboga zawe bivanze nkacomeka hehe mu ikiganza ngo ikurenganira aho warenganiriye. Ndwari hamuka ry'inzara njya kwaka akazi ko mu rugo hano. Ndavuga ntayo bambwira yose. Ndajya ngenda mbihane mvugira ngo ntaho wahungira isomo. Ndabihana n'ikindi gihe mabuja azajya yikanga. Ndagenda bandangira akazi Kimironko ya kabiri hano hiri. Hano hari ikigo cy'amashuri ni Kimironko ya mbere. Barakandangira abantu tuvuganira nabo 12. Ndavuga ni jewe wenda nuzajya umpemba kibijyo kugira ngo amibijyo muhi kigambwa ngibijyo. Dore banze kubivuga ngo ugira ni bya nawe zaraguhambuye. Ibijyo biragenda bimbana ibijyo. Ngeze mu kazi ko mu rugo nsanga mabujarajera yirirwagaho. Sanga cunga umutekano w'ipura. Ndavuga ni ndahungabanya tu. Nkakora nagira ngo ndatetse ibyo yampaye kasanga akaza kwiyarurira yijyanira mu gisorori nkasigaza mu tuntu tuke agira ngo turagira icyo tumara. Nari mfite igikato gakukumbana n'ibyashiririye nkamira. Inzara igendiranyica ndeba ibijyo babisigaza akabijyana muri firigo. Hari abamabuja bajera mu ikiganza ngo barahari ndahamuka ndangije kajya nteka umuceri ihahamuka ry'inzara iranyica nkawuvidura utarasha
yambaza ngo kutatubutse nkamubwira ni mabuja sinzi uko byagenze, nza gukora ikosa nteka kawunga, kawunga irashyuha muha ikiganza ngo biterwa n'uwayisonze. Kawunga ndavuga none ndayimara ibyo yigize, ndayirira kuziko wenda n'ikindi gihe. Kawunga amazi arashankaranga amazi yayo, maze kuyagaranga mfata kawunga nyishiramo, ndayisonga ndavuga ntubu ngiye kuyihana bien. Wagira ngo hari ijwi ryageze kuri mabuja ntarayiriye, agize gute? Yari yarambwiye ngo ninjya nguhamagara ujye uhita witaba Karame. Yari yavugaga umukozi Karame, umuboyi Karame, icyo avuze cyose byari vuba vuba. Hanyuma mba ndayisonga irashyuha bien. Ntamira iya mbere ako kanya nkiyitamira, aba arahamagaye nyimirana igihunga. Hari amazi ashushe yari iruhande, nkuru uyu mwuka wo hanze numva ndahiye, numva ni dance, mbona yanyasatira igikoni, mpita mvuga ntirahiye mabuja. Ati iki? Ati irahiye. Ati irahiye. Nibwo nahise nigira umusazi ndi muzima, banikubisa hasi. Ati turamwica, ati turamwica, ati nyabingizi wabo, ati turamwica, ati mama abana, ati wa mukozi n'umusazi, ati turamwica, ati nomero zanyu za mushiki wawe utarasara namwe ni 078, ati 58. Umusazi atanga nomero za telefone. Nigira umusazi kubera ibiryo, nubundi ndavuga na hanubundi nazahagwa nta bihari ndigendeye. Ankata ndi umusazi, amerekeza muri gare Kimironko ndi umusazi. Nkajya ngira gutya nkazunguza urutwe, nabona abantu bagiye kurangara nkahita nicecekera. Ndagenda ageze ku Kinamba numva ngiye guseka, mushiki wanjye yabaga kuri Yerika ari we banshiriye. Numva ngiye guseka ndavuga ntibirambwe ngo tugende kuri moto, twari muri bisi. Tugende kuri moto. Umusazi yagutegeka icyo agenda wowe muri iyi mugi. Bandamuga ntitugende kuri moto, nagira ngo niyambarire kasike nisekere. Motari yabaje kubitamo byitese yumva ndasetse. Amaze usetse iki ndasetse tububazi ko ndi umusazi. Kandi sinari umusazi nari muzima. Mu ikiganwa ngikurenganurira aho warenganiye. Mbandagiye ngeze kwa mushiki wanje. Cyo gihe nabikoraga nta kariso ngira yo kwambara, nta mucikopa. Najyaga njya mu rusengero, ndi umuhanzi muzanyumva indirimbo zanje. Urumva? Najyaga njya mu rusengero nkaririmba, nzi kubyina mushumba barabizi. Ndabyina ku rwego ntekereza ko nabitegereje. Umuntu ufite impano nk'iyanjye mu kubyina ni bake. Umva ndawubyina mu rusengero. Nabaga nambaye ipantaro yacitse hano, nkayifata ikirere nkagitosa. Namara kugitosa nkajya ngenda nyihuza. Nakwicara ikirere kikagagara kigacika. Hava mu rusengero nacumuje abantu. Ndavuga nese ubu nzasubira ku rusengero, mbafasha amakariso abiri ya mushiki wanjye nkurikira. Ko nararebye mbona ninzi musaba ndabasebye. Nyafate mpita nzambara ndavuga nti noneho bazongere. Sanga ni zinini kuko yari afite ikibuno kinini cyane. Sanga ni zinini. Mpita nigira inama ndavuga nti n'ubundi niho hahandi. Reka nyizingiremo hano, hari ukuntu tukiguniramo hano mba ndakigunywe. Ndavuga reka nige mu materaniro hari kuwa kane nk'iki gihe. Aho ne twakira umuhanzi wacu byarasobanutse. Umuhanuzi rero, umuhanzi ucaduka aririmba n'inzara n'igikatu, aririmba afite amashyushyu. Babaranyakira mbashizemo ingoma, narimbiraga ku madisiketi ntarazikora. Mba ndadunze, mba ndawutangiye, mbona abantu batangiye baseka. Kumbi ntabwo ari uguseka, nangiye kubyina cya gikariso kirabohoka. Batangira babona ikintu, baravuga nese ni pampegisi, ni ranje, yiranjitse, bimeze bite. Nanjye mbona barokore barafashijwe. Aba ni abavandimwe shaho, bafashwa kubi. Mba ndafashijwe ndawudunze, mba nkudunze cyane. Baba we. Sanga bawutunze cyane bya hatari. Sanga bawutunze cyane. Mwirangara ni murebe hano. Haleluya. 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 Mwirangara. Mwirigira ikibazo. Haleluya. Ako kanya bangomeje kuwuhimbaza. Mba numvise Diakoni araje arabimbwira. Bitamumiriza imbere y'abantu. Yo. Narasebye inkumi zihari, ndaseba abamama bahari,
ndaseba abagabo bahari, ndahumiriza abashumba n'ababyeyi. Umushumba abwira umuntu ati nimumwegeze turaze banjyana gahoro, nagiye mumirije ndinda sohoka mu materaniro mara nk'ukwezi nariheje mvuga narasebye n'ikindi gihe mba ndatashe ndavuga reka njye kureba mushiki wanje wenda mubwire noneho yari yarahahamutse yibaza aho zagiye ikarisozi, sanga abahanuzi baramuhanuriye bamwana Uwiteka ikariso zawe sabaruzi bazitwaye, abahanuzi barahishurirwa. Ati ndimo ndabona umuhanuzi arabimubwira, ndabyibuka yabimubwiye jewe ndi no mwiteraniro, ndimo ndabona ari umuntu wazitwaye. Ati wagiye kuziyambara, ndashaka mugani nigize ufite, ariko ndavuga ni nabasebye reka mbe nihangana. Mbonye byamenyekanye ndiruka rero sanga arimo arahereza umwana igikoma, ndahita nsoreza. Sanza arimo umwana igikoma cyatangiraga kumpumurira ndi nko muri metero 500, nkahita numva ko isukari irimo yakoze, numva inzoka irikara zigize gutya, mbona irebyemo sanga arimo aramuhera muri bibero. Umwana nyine abana bo mu basirimu shaho, iyo umuhaye igihe umunwa urebesha hirya kongera akagira ndavuga ni cyangwe ndakunywa sha, mba ndamwegera ntizana ngo uteruze se mbe muguhera mba ndamuteruje. Maze kumuteruza, amen awe, ndamuteruza. Maze kumuteruza bagiye mu nzu, ntegereza ko ari bunsukire anzanire, ndaheba yo mba mfashe cya gikoma cya wa mwana namuhereza, umunwa akawurebesha hirya nicomekera mu kanwa, numva nakazo yazi bibero yici y'umwana mba ncometse mu kanwa, numva nakazo yazi. Ndavuga nti reka mpfundure, aragira ngo ndimo ndamuhereza kandi yari yamuhoroje. Turikira abana, hari ukuntu abana twajyaga dusangira, umwana akakubwira ngo uranywa ugeze aha, nanjye ndanywa ngeze aha. Natangiye ndavuga ni ndanywa wenda ngeze aha, ubundi aragira ngo ni umwana ikinyweye. Kubera sumaku y'inzara nari mfite, nabaye nyikoza agakoma ngo ngira ngo ndaviduye ndamaze umwana, numva ngo tonto umunwa numva ubyimbye nkaho bawuteye serumu, mpita murambika hasi umwana mba ndagiye. Niho naje guhimbira indirimbo ngo nyamara nimukunda Imana muzabana karamata, naho abantu narababonye barahemuka, mubakunde mugira ubwenge ntibanyurwa. Abantu ni hatari, ngo yari mushiki wanjye nkurikira ntanahishurirwe ko nshonje, ariko ndashima Imana ko ndi hejuru yiwe, kandi ndashima Imana ko nge ntamwima ari je umufasha, kuko yo ntabikora. Stefano ndaje soreza, Stefano ngo baramurenganije bamutera ngamabuye, ngo yiga kubabarira batamusabye imbabazi, ngo agera ku rwego apfukama arababwira ngo Uwiteka we ubababarire kuko batazi icyo. Abababarira batiteguye no kumusaba iki imbabazi. Mwige kugira gute kubabarira. Wa mugore afata impamba, afata n'inyundo, bashimangira muri Nyiramivumbi. Biravuga ngo uwo munsi Uwiteka acogoza Yabini umwami w'i Kanani imbere y'Abisiraheli, ngo nuko Abisiraheli bariyegeranya bagira amaboko batsinda Yabini kugeza ubwo bamurimburiye rwose. Kugira ngo amen. Niba ufite ubushake Imana ifite iki? Nasomye ngo kandi iyo hagize umuntu ushaka kubagirira nabi, umuriro uva mu kanwa ukotsa abanzi babo, kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi, uko niko akwiye kwicwa. Aba ngo bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa. Mu minsi yo guhanura kwabo bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago uko bashatse. Abo nta bandi, ni abantu Imana yahaye ubutware. Tugiye gusenga Imana. Niba ufite ubushake Imana ifite iki? Wa wundi Muhizi Jean Marie, ubwo mvuzeho buhamya gake cyane, aho ni